Hello friends, uyu munsi tugiye kurebera hamwe noneho ukuntu wakura background ku ifoto yawe. Hari ukuntu wifotoreza ahantu ukabona hatari perfect, so noneho ubu ngubu tugiye kurebera hamwe uko wahindura background y'ifoto yawe. Niba wifotoreje nko ku mazi ukahindura uri kuri pisine ukahahindura nyine ahantu wifotoreje, mbega ni uguhindura ahantu wifotoreje wakuyemo background y'ahantu ha original. Nta kindi kintu uri buze gukora, uri buze gufungura application yawe ya Chrome. Application yawe ya Chrome, nurangiza uze hano muri search engine, uze hano muri search engine, ngiye kukwereka uko urandikamo. Urandikamo ngo remove background from image, from image ariyo aha for free ya even this, yes, like this. Noneho nurangiza ukore kuri search. Numara gukora kuri search, uraza gutegereza. Uri buze gukoresha akangaka ka mbere, akangaka ni kuri buze gukoresha akangaka rwose, nta handi hantu dukiritse, ni hano gusa. Noneho numara kuhakirika, ni ahangaha. Numara kuhakirika ahangaha, uraza gutegereza gatoya, uraza gutegereza gatoya. Ubu ngubu urugero twifotoreje ku muhanda, ariko tugiye gukuramo ko twifotoreje ku muhanda, ahubwo dushyiremo ko twifotoreje ku kigo cyangwa se muri ofisi runaka cyangwa se muri studio runaka, bitewe n'uko ubishaka cyangwa se bitewe n'aho ugiye. N'abantu bakora thumbnail, iyi nuza irabafasha cyane kubera ko bigufasha gukura background mu foto yawe, remove image background. Ikintu urahita ukora, uraza hano hantu handitse ngo upload image, ahangaha handitse upload image, nurangiza uhakirike. Numara kuhakirika, barahita bakuzana mu mafoto yawe, barahita bakuzana mu mafoto yawe. Noneho nurangiza uchoosinge ifoto ushaka gukuramo background. For example, urugero reka dufate iyi ngiyi, no reka dufate iyi ngiyi, reka dufate iyi ngiyi, reka dufate yino. Turangiza tugire gutya, urahita utegereza gatoya, uraza gutegereza gatoya badukuriremo background. Buriya bagiye kuyikuramo. Ni ibintu bidasaba n'iminota myinshi cyane, it is very simple. Ariko ibyo byose ubikora ufite interineti, ugomba kuba ufite interineti muri telefone yawe ifunguye neza. So uri buze gukurikira akantu ku kandi. Ugiye kureba, murabona ko harimo ibintu by'ibiti, biriya rero bigiye kuvamo. Murabona ko nsigaye njyenyine, murabona ko nsigaye njyenyine. Nshaka nahindura ibara, nshaka nahindura ibara. Iyo ushatse rero, iyo urangije, ikintu ukora, let us wait. Sinzi akandi kantu ubwo bagiye gushyiraho, niba ari agashya simbizi, ariko iyo birangiye kuriya, ya bayikuyeho. Iyo birangiye kuriya, uhita uza ugakora hano hantu handitse download, download, cyangwa se washaka ugashyiramo add background, ugahita ukora hano handitse add background. So reka dukore kuri add background. Ariko iyo ushaka kuyikuramo nta kindi kintu kirimo kivangiyemo, ukora hano hantu handitse download, ugahita uyitwara. None iyo ushaka gushyiramo background nshyashya wihitiyemo, uhita ukora hano handitse add background, ugahita uhakirika. Ushobora kuba ushaka gushyiramo ibara, ushobora gukura aha, kanze turebe. Yego, noneho urugero ngiye guhitamo aho nshaka rero sasa aha. Urugero, mpisemo ahangaha, reka mpitemo hano akangaka, turebe ko katari bujyeho. Ugahita ugakirikaho, ukaza gutegereza, ugategereza kakaba applied, noneho ukareba ko n'abantu bakora ama thumbnail, abantu baba babona ibi background by'amafoto yabo bitameze neza, ushobora kuyihindurira rwose nta sereri. Urabona ko noneho reka turebe sasa, turebe hano. Aha urabona ko ndahandi hantu mwabonye ko background yacu yahindutse neza neza, ndahandi hantu. Muri make, washaka guhita ukadownloadinga kameze gutya, ugahita uza ukagira gutya, abantu bakibaza ahantu wakifotoreje. So ni iki ngiki rero nifuzaga ko tuganira uyu munsi. Mwakoze kubana natwe, ciao ciao, tuzabonane muri video y'ubutaha. So ahangaha niho turangirije. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwandikira muri comment, hari ahantu bitagiye neza nabwo watwandikira. Thanks for watching, may God bless you.